Umurongo w'umunsi muri Bibiliya. Luka 11 ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane. Nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati: "Databuja, twigishe gusenga nk'uko Yohana yigishije abigishwa be." Arababwira ati: "Nimusenga mujye muvuga muti: Data wa twese, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, uko bukeye ujye uduha ibyo kurya byacu by'uwo munsi, utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe barira abarimo imyenda yacu bose, kandi ntuduhane mu bitwoshye." Umurongo w'umunsi muri Bibiliya. Zaburi 105 ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatanu. "Nimushime Uwiteka, mwambaze izina rye, mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga, mumuririmbire ishimwe, muvuge imirimo itangaza yakoze yose, mwirate izina rye ryera, imitima y'abashaka Uwiteka yishime, mushake Uwiteka n'imbaraga ze, mushake mu maso he iteka ryose, mwibuke imirimo itangaza yakoze, ibitangaza bye n'amateka yo mu kanwa ke." Umurongo w'umunsi muri Bibiliya. Zaburi ya 47 umurongo wa mbere ndetse n'uwa kabiri. "Mwa mahanga yose mwe, nimukome mu mashyi, muvugirize Imana impundu z'abanesheje, kuko Uwiteka asumba byose ateye ubwoba, ari umwami ukomeye utegeka isi yose." Umurongo w'umunsi muri Bibiliya. Zaburi ya 33 umurongo wa 13 kugeza wa 14. "Uwiteka arebera mu ijuru, areba abana b'abantu bose, ari mu buturo bwe areba abo mu isi bose." Umurongo w'umunsi muri Bibiliya. Luka igice cya 24 umurongo wa 44. Maze arababwira ati: "Aya niyo magambo nababwiraga nkiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri njye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiye gusohora." Umurongo w'umunsi muri Bibiliya. Zaburi ya 33 ku murongo wa mbere kugeza ku wa kabiri. "Mwabakiranutsi mwe, mwishimire Uwiteka, gushima gukwiriye abatunganye. Mushimishe Uwiteka inanga, mumuririmbire ishimwe kuri Neberu n'imirya cumi." Umurongo w'umunsi muri Bibiliya. Zaburi ya 95 ku murongo wa mbere kugeza kwa kabiri. "Nimuze turirimbire Uwiteka, tuvugirize impundu igitare cy'agakiza kacu, tujye mu maso ye tumushima, tumuvugirize impundu n'indirimbo."